Amakuru y'ukuri ni kuri byose TV show. Hola. Basuhuza abakurikiye byose TV show. Kongiye kubashimira mwebwe mukora subscribe, naye mutarayikora nimugerageze muyikore kugira ngo ibiganiro byacu byose bijye bibagereraho kugira. So guys, imaho murimo kubona nimo kuvuga nseka, nuko mukanya mbonye inkuru ndavuga nago nta kuntu nabura kuyibasangiza. Onde mbonye inkuru y'ibintu byabaye ejo kuri Saint Valentin hariya mu Biryogo ku umudamu wafashe umugabo, ariko se mwabadamu mwabona kujya gutongana no kujya gusakuza, njye ntabwo mbibona mu nyanuga kuki bibase biransekeje nyine, ntago binshimishije ariko nanone birasekeje kubona umuntu w'umugabo nta n'ubwoba afite nta n'igishyika afite, mbese ameze nk'umuntu wakoze ibintu n'ubundi yashakaga gukora. Noneho ikindi umugore afashwe nawe urabona nta kibazo afite ahubwo ari gushaka gutongana. Mani biriya bintu mubireke, ibintu byo gucima partner banyu mubireke pe, ntago biri sexy rwose. Reka nze mba iyo video muyirebe namwe murusheho kumbwira uko mubyumva. Ese mwebwe murabibona gute? Mwebwe murabyumva gute? Nu,